Uriya umukristo nyamukristo akwiriye kubaha amategeko y'igihugu. Kubera ko ubuyobozi bwose bushirwaho n'Imana, basizeho ko abantu bagomba gukaraba tubyubahirize nk'uko bikwiriye, kandi kugenda cyangwa turi kuganira mu ntera ya metero kudasohoka nta mpamvu zitumye usohoka nta kibazo ufite. Rwose ibyo bintu tubyirinde. Urukundo Imana yadutoje cyangwa twatojwe rukwiye kugaragara mu bihe nk'ibi ngibi. Umukene amagambo sawa waramubwiye muri iki gihe ntacyo yamumarira atabonye icyo kurya. Bamwe mu bakozi b'Imana batanze nimero za telefone ngo banyuze kuri Momo, abandi kuri Airtel Money, Tigo Cash. Wowe nka evangeliste ubivugaho iki? Mumeze mute hirya no hino nshuti za Afrimax TV? Ndabasuhuje cyane kandi mbahaye ikaze. Afrimax TV uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi gakomeye, ariko turahari kugira ngo tugakore. Nitwa Innocent Valentin Muhirwa. Hoye witwa nde? Ndagushimiye cyane kuba wahisemo gukurikira Afrimax TV muri aka kanya. Nk'uko mubizi, tumaze igihe kitari kirekire cyane isi yose ihuye n'ikibazo cy'icyorezo cyadutse, by'umwihariko rero no mu Rwanda. Mu gihugu cyacu hakaba hari ingamba zafashwe mu rwego rwo gukumira ikwirakwira ry'icyo cyorezo, kugira ngo dukomeze kwirinda ndetse turinda n'abandi ko icyo cyorezo cyabageraho. Ariyo mpamvu hariho gahunda ya guma mu rugo kugira ngo dukomeze twirinde. Uyu munsi turi kumwe n'umwe mu bakozi b'Imana yitwa Kazeneza Philbert. Tugiye kuganira nawe mu kanya isubwa mbere mujye kumubona kuri Afrimax TV. Turagira ngo tuganire cyane cyane twibanda ku myitwarire y'abakozi b'Imana mu gihe gikomeye nk'iki ngiki turimo, aho abantu bari mu rugo, imirimo yarahagaze hirya no hino, abantu ubuzima bwarahindutse kubera ko hari benshi bari bamenyereye kurya ruko bagiye gushabika, ariko kuri uyu munsi bari mu rugo kubera ko nyine ariko gahunda zimeze kugira ngo dukomeze dukumire iki cyorezo. Uraho neza mukozi w'Imana? Muraho neza. Amakuru ni meza. Ndagira ngo ngere suza abantu kuri Afrimax TV bataguheruka ubibwira n'amazina. Nitwa Kazeneza Philbert. Ndasuza abantu bose banyumva n'abareba iyi televiziyo. Amahoro y'Imana bane namwe. Mbere ya byose rero katubanzwiragije Imana mu byo dukora byose. Kuko no kuba tugihumeka niba duha umwuka wo guhumeka. Yego. Mwami Imana isumba byose, Kristo mutware, byo dukora byose tubise mu kiganza cyawe. Kiganiro Kristo cyo gutambuka, Mwami tugise mu kiganza cyawe, kandi bikorwa byose n'amagambo yose agiye gukorerwa ahangaha. Mwami Imana isumba byose turabikuragije kugira ngo bibe umugisha mu izina rya Kristo. Amen. Amen. Pastor, urakoze cyane kudushyira imbere y'Imana. Hanyuma hari ubutumwa reka duhere cyane cyane kuri ibi bihe turimo by'iki cyorezo kibasiye isi. Nyuma y'uko bugaragaye, insengero zarafunzwe ndetse n'izindi gahunda hirya no hino, ariko reka twibande cyane cyane ku nsengero, kubera ko uri umukozi w'Imana cyangwa se uri umwe mu bakozi b'Imana nk'uko mubivuga. Ariko hari bamwe mu bakozi b'Imana bagiye batanga nimero za telefone hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, cyangwa se hari n'abandi batanze za nimero de compte zizakomeza kunyuzwaho amaturo. Nyuma y'uko iki cyorezo kibasiye abantu, mwebwe abakozi b'Imana muri gufasha iki za ntama muyoboye nk'abashumba? Urakoze. Ikintu cya mbere yavuze pasiteri, ngende umuvugabutumwa kugira ngo nabumva iyi televiziyo, ndi umuvugabutumwa kugira ngo ejo hatazagira indi titre bavuga ngo nihaye, ndi umuvugabutumwa. Rero ku icyo uvuze kigendanye n'ibi bihe turimo, ubundi ibi bihe turimo itorero ryose rigomba kugira urukundo, kuko Bibiliya avuga ngo naho umuntu yavuga indimi nk'iz'amarayika agahanura akerekwa, ariko nagira urukundo ntacyo byaba bimaze. Rero niba hariho kugira urukundo ku bantu basi Imana cyangwa basenga Imana, ariko umuntu wese Imana yaremye yagakwiriye kugira urukundo wo gukunda mugenzi wiwe. Mu gihe rero ibi bihe turimo bisaba, harimo abakize, harimo n'abakennye, harimo n'abayoborwa n'abayobora, harimo abapasiteri, harimo ababishopu, harimo ingeri zitandukanye, ariko buri muntu wese yagakwiriye kuba umusanzu wo kugira ngo mugenzi wiwe ave mu kibazo arimo. Birashoboka ko arutarwaye ariko yabuze icyo kurya, we yakwiye gutekerezwaho ufite icyo kurya akakimuhereza. Ngera icyo nabyongeraho ni uko buri muntu wese akwiriye kureba mugenzi we akamukunda, kandi akumva ko uko yabonye icyo kurya
yagatekeje no kuri mugenzi we kwabona icyo kurya ibyo amaturo rero kuri levo yanjye ubundi hari ibaso mumbaza bitandari ku rugero rwabyo kuko nubundi ibyo amaturo bifite banyirabyo babireba nabo banabivugaho nabo bakanabisobanuyeho njye wicyo icyo navuga kuri ibi ngibi muri uyu munota nuko navuga ko umuntu wese aho ari wo mu nzu y'Imana akwiriye gutekereza kuri mugenzi wiwe kuba yamufasha mu bihe nk'ibi ngibi nubwo wenda bitakureba cyane ariko urumwe mu bakozi b'Imana ari nayo mpamvu twifuje kugusura uyu munsi kugira ngo tuganire wowe ku ruhande rwawe ayo makuru wagiye uyabona yagiye na nubu ku mbuga nkoranyambaga aracyatambuka aho bamwe mu bakozi b'Imana batanze nimero za telefone ngo banyuze kuri Momo abandi kuri Airtel Money Tigo Cash ibintu nk'ibyo ngibyo wowe nka evangeliste ubivugaho iki kubera ko nabakozi b'Imana kandi nibo mukorana babikora jewe icyo ndi kwivugaho na n'ubu ngarukaho buri muntu wese agira inshingano zimureba ku rugero rw'ibyo umbaza ntabwo biri ku nshingano zanjye niyo mpamvu rero nta makundi bugitangeho kuko ntabwo biri ku nshingano zanjye byo byose niba hari umuntu wanditse iletre cyangwa atanze nimero ya telefone uwo muntu arahari mwakwiriye kumwegera mukamubaza amakuru yibyo nyiko no wayabahereza neza wowe ntabwo turi kubikubaza nk'uwabyanditse kuko ntabwo tubigushinja ahubwo turakubaza wowe nka evangeliste ku ruhande rwawe niba ibyo bintu warabibonye urumva ku giti cyawe ubivugaho iki ibyo bintu ntabwo ndwumva ngo narabibonye narabyumvishe kuko bundi ibintu yuvuze ngo wabonye ikintu nuko waruhibereye nuko waruhagase ngewe rero icyo numvishe nuko nabibonye mu binyamakuru nkuko abandi bagira gute babibona bo mu byukuri niba ari ukuri niba atari n'ukuri kuko ntari mbihagazeho ntabwo napfa kuvuga ngo ijana ku ijana ngo ndaza kugira ikintu mbivugaho cyane kuko bifite aho byakorewe bifite n'ababikoze n'impamvu babikoze rero iyo mpamvu ntabwo naza kuyimenya cyangwa nyishyire ku buryo nayisobanuraho kandi bitari mu nshingano zanjye igicyo nshaka gusobanura kuri ibi ngibi mu buzima bwose iyo tuvuze ko turi mu nzu y'Imana tuba tuvuze ko turi nk'umuryango buri gihe cyose turicara umuntu yageze mu nzu y'Imana ababoneye bashiki biwe ababoneye basaza be ababoneye umuryango yari impfubyi baramushingira bo yabafite nibazo tukamusura tukerekana ko dufite urukundo ruva ku Mana rero urwo rukundo ni rwo missing nk'iyingi yirukuriye kugaragara niba twarabaye mu nzu y'Imana tukaba turi abantu bakorera Imana twakwire kurangwa n'urukundo bivuze iki rero bivuze ngo uhereye ku bantu yenda hari abasenga burakeye hari nabandi bafite amagrupe atandukanye amagrupe y'abagabo amagrupe y'abagore amagrupe yenda y'abadiakoni cyangwa abandi bayobozi batandukanye bose n'ubundi bwasanzwe ari inzego zubatswe kandi izo nzego uyu munsi wa none ntekereza ko hari bamwe batangiye gufashanya bagatekereza twese dutekereje yenda nko muri burakeye aho nsengera tugatekereza abakene barimo tukabafasha mu gihe nk'ibi ngibi mu gihe abadamu nabo bagatekereza abagabo bagatekereza mu ngeri zose tugafatikanya ntekereza ko iki gihe twakirangiza neza nta ugize ikibazo ari mu nzu y'Imana isumba byose rero bamwe batangiye kubikora ariko ndatekereza ko nabandi niba turi mu mugambi wo kuba mu nzu y'Imana dusenga Imana nabandi bagakwiriye kuba babikora kuko ikizagaragaza ko turi abana b'Imana itegeko rimwe rigaragaza ko turi abana b'Imana n'urukundo urukundo rero rugaragara mu bikorwa ntabwo urukundo rugaragara mu mpapuro cyangwa mu magambo bivuze ngo urukundo Imana yadutoje cyangwa twatojwe rukwiye kugaragara mu bihe nk'ibi ngibi umukene amagambo sawa waramubwiye muri iki gihe ntacyo yamumarira atabonye icyo kurya kuko kugira ngo abone Imana ntabwo asigira abone Imana imanutse mu ijuru ise yenda yambaye inkweto cyangwa yambaye imodoka cyangwa ubundi buryo butandukanye irimo imodoka bikorwa dukora nibyo bigaragaza ko turi abana b'Imana kandi twatojwe umuco wo kuba mu nzu y'Imana dukundana iyo ibihe nk'ibi ngibi bikomeye byabayeho abakozi b'Imana bakunda guhita bavuga cyane bati byarahanuwe isirarangiye dore ugasanga hari ikibazo gihari ariko kiyongereho n'irindi terabwoba riturutse cyane cyane mu madini atandukanye wowe nk'umu evangeliste nk'umuvugabutumwa icyo kintu kivugaho iki ese muri guhumuriza abantu mu buhe buryo ni nacyo nanifuzaga cyane ubundi buri gihe cyose mu buzima y'abantu basenga hari ibintu bibiri cyangwa bitatu abantu basenga bakavuga ko basenga Imana bafite umwuka wera kandi koko nibyo bakoresha umwuka wera habaho kumenya ibihe bamenya ibihe byashize kuko ibyo byose Imana ivuga ibihe byashize n'ubu ngubu hari ibihe byarangiye ariko tubona muri Bibiliya
tukamenya ngo bibyabayeho mu gihe cyabarunaka cyabadawidi cyabasauri nibiye byarangiye hari gihe kiba kiriho uyu munsi wa none y'Imana kijije umurwayi cyangwa hari n'ibyisakora muri icyo gihe dushobora kubibona biri kuba tukanamenya n'ibizaba ibyo rero ntabwo ari ubwa none bibayeho cyangwa byabibayeho n'usoma ibira kuva mu itangiro kugera mu byahishuwe uzasanga ubwo buzima abantu babanye n'Imana barabumenyaga ntabwo ari bwo bwa mbere byabibayeho ariko ubwo bawumenyaga icyo impano zari zimaze cyangwa umwuka w'Imana yari wo gufasha itorero no kumenya guhagarara mu bihe byiza no mu bihe bibi byabageraho bakabivamo neza n'ibihe byiza byabageraho ntibarangare kugira ngo umwana atazabasanga mu bihe byiza akaba yatuma batumurongo bari barimo rero no kuvuga ngo ikintu kijyanye n'abahanuzi n'ubuhanuzi ubundi mu buzima umuntu wese uriho ugihumeka ari mu mugambi w'Imana kuko iyo utari mu mugambi w'Imana ntabwo wabaho niyo mpamvu muzasanga hari abajya kubyara ntibatahe muzasanga hari abagenda bagakora impanuka bagapfa muzasanga hari abarwara indwara zikabahitana buri hari igihe umugambi w'Imana yari mufite w'uburangije ikamucyura kuko buri gihe cyose umuntu yari yakiriho abagihumeye ku mwuka w'Imana abakigenda kuko buryo ushaka kugira ubutunzi ariko ntibukurengere mu gihe gikomeye rero niba kiri mu mugambi w'Imana ndashaka guhumuriza abantu mbabwira ngo iyabarinze mu bihe bya kera nanubira cyari Imana yanyu iryo ndongera ndivuge nanarisubireho ubuzima bwa muntu bunyura mu ntambara nyinshi zitandukanye ariko y'Imana ikigufite mu mugambi rakurinda muri zo ntambara zose zitandukanye ibya rero ivuga iki ndajya ngunifashe umurongo wa Bibiliya kugira ngo ibyo mvuga byose bijye bifite abantu biri kuva n'ababyumva bumva hano mbikuye ni mirongo nk'itatu gusa ndi busome muri Yeremiya igice cya mbere umurongo wa kane haranditse ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utaravuka ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga 11 ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti Yeremiya we uruziki maze ndavuga nti nduzi inkoni y'umurinzi 12 maze Uwiteka arambwira ati waroye neza kuko ndi ijambo ryanjye kugira ngo ndisose kadusome irindi jambo rimwe kugira ngo ibyo ngiye kuvuga byose bibe bifite abantu bivuye mwitange ibice 18 were ku murongo waho wa 17 17 ndetse ngo Uwiteka aribaza ati Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora dusome n'umwe 26 Uwiteka aramusubiza ati nimbona Sodoma abakiranutsi 50 bari muri uwo mudugudu nzahababarira hose ku bwabo naya magambo ushaka kuvuga Bibiliya rero ivuga ku bwa Sodoma hari harimo abantu babi ariko harimo n'abantu besa ariko muri abantu besa Aburahamu yararimo kandi ari myanzuro Imana yari imaze gufatira Sodoma inyura kwa Aburahamu irayimubwira imubwira ko na Sodoma yayirimbura nisanga ibyo bavuga ari byo ariko Aburahamu aramubwira ngo ni haramo kabonetse nk'amakiranutsi 50 ese Sodoma ntabwo wayibabarira aramubwira ngo 50 ibaboneka muri Sodoma nubwo ari umugwa mubye 50 bakabonekamo ku bwa 50 nzababarira ndashaka kuvuga iki rero muri iki gihugu cy'u Rwanda hari abantu barenga 50 bapfukama bagashyira amavi hasi basengera igihugu bavuga ngo Mana dutabare mu gihe kigoranye mu gihe gikomeye ndahamya neza ko abo bantu 50 bapfukama barimo birashoboka ko yenda we nibutanishyiramo ariko hari abandi bicaye mu ntara za Cyangugu za Gisenyi n'ahandi bose bari gusenga bavuga ngo igihe turimo paste evangeliste kubera kivuze ko njyewe ntarimo ntabwo ari wowe mvuze hari undi muntu wundi yenda utari kwemereye imyemerere uri aho ngaho uvuga ati ibyo ngibyo ntacyo bimbwiye nta nicyo binamaze ariko hari abandi turi kubara nka 50 bashobora kuba mu gihugu bagasenga bakavuga ngo Mana haje uburwayi haje ibyorezo haje intambara cyangwa ibindi bibazo tudakeneye Imana yo mwishuri kabumvira bya byorezo byari biro cyangwa za ntambara zikagira gute zikarangira rero hari ibintu byishwereye mu gihe cy'94 Imana yagiye igaragara ko ituye mu Rwanda kandi yakoranye n'abanyarwanda yagiye yongera gusana imitima y'abanyarwanda Imana yagiye igaragara abantu kubaho babaho abandi barongera ubuzima buratangira ubageza ahantu hesa abandi barubaka abandi barashaka ntabwo ari amaboko gusa y'umuntu ntabwo umuntu yaba ariho ariko nayo Imana yagiye yabaho mu gihe byari bikomeye Imana ikagenda ikoresha abandi bantu bakaza bagakura abantu mu gihe cy'ibibazo kandi bakabakura mu rero iyakoze muri icyo gihe abayisengaga baracyahari kandi na n'ubu ngubu iracyakora
ndashaka kuvuga iki rero birashobora ko ari abantu bavuga ko babonye ubuhanuzi nange ndabyemera ariko hari nabandi babonye bajya gusenga babwira imana ngo niba ni kibi cyabakije niba ni indwara zikomeye uzazikure mu gihugu cyacu rero ngiye afite icyizere ndanize nshingiye ku ijambo abantu barimo bumva bakize imana yabo bakivanga imana yacu tuyisenze mu gihe gikomeye yatabara abo ngabo imana iri kubumvira kandi bimenyetso biragaragara kuko niba hari n'uburwayi bwaje ariko imana ikomeje kurinda abanyarwanda nta urapfa urakoze cyane uvuze ku kintu cyo kuvuga ngo kuri iryo jambo usomye ngo nihaba harimo abantu 50 nzabarokora nzagira impuhwe ku bwabo wenda niba ntanabivuze neza iki cyorezo cyabayeho abaganga abanyabwenge batandukanye ubu ngubu bari mu bigo bitandukanye cyangwa se ama laboratoire mu byumba bitandukanye bashaka umuti wacyo ariko gushaka umuti wacyo no gushyira amavi hasi tugasenga wowe nka evangeliste urumva ari iki kizakiza iki cyorezo buri imana ire mu muntu nasomye jambo rivanguye rimwe nakumenye kera ukiri urusoro mu nda ya nyoko ngushyiriraho kugira ngo uzabye niko ijambo rivuga rero bivuze iki imana niyo yaremye umuganga imana niyo yaremye umuntu usenga imana niyo yaremye umwubatsi imana niyo yaremye umubashi imana niyo yaremye umuntu ukora amazi imana niyo yaremye umuriro byose ibi byose ureba biri mu isi n'abariho bose n'abakozi b'imana no kuvuga ngo twe yadusenze dushobora gusenga tugasaba imana ngo abo banyabwenge imana ibakoreshe bagere ku ntego izatuma abanyarwanda babasha gukira icyo giye twebwe dushima imana ko icyo twashakaga nuko abantu icyorezo cyari kiri mu gihugu kivaho imana ikagikuraho rero iyo binyuze mu baganga dushima imana nabwo binyuze mu zindi nzira nabwo icyo dusengera nk'igihugu kwifuza igihugu kirimo amahoro igihugu kitarimo uburwayi kitarimo ibyago nicyo kintu kiriho nkuko natwe imana yabinyuza mu baganga yabinyuza mu biti yabinyuza he bose baremwe n'imana n'abakozi b'iki n'abakozi b'imana evangeliste imana niteza ibyorezo kandi ni nayo bikemura mo ntabwo uramusumbaje gurutyo ntabwo namenya icyo ushatse kumbaza kubera ko mu byanditse birimo ahantu rwose ngo imana yabateje ibyorezo bigera kuri bingahe birimo inzige birimo nibindi bitandukanye birimo ntabwo ibyo ushaka kuvuga nabyumvishije ni gihe Mose imana yamutumaga mu Egiputa niho habaye ibyo inzu z'ibimenyetso 10 ariko icyatumye habimenyetso 10 ari nabwo yamubwiye ngo akore inzoka mu muringa icyatumye habimenyetso 10 nta kindi yuko mu byukuri buri gihe cyose umuntu ava akagera naho yakomera ariko burya gukomera kose burya tuguhabwa n'Imana kuko iyo umuntu agihumeka bakomeye ariko uyu mwuka murangiyemo biba byarangiye ariko nshatse kuvuga ni kimwe hariya hari hariho ibintu bibiri hariho kuvuga ko iyo mana itabaho kwero ntabwo tuvuga ko Imana itabaho naho nawe yari ro kugira ngo yerekane ko igise gute iriho mu yandi magambo kugira ngo yerekane ko iriho byasabaga ko ikora ibimenyetso bigaragaza ko imbaraga zayo zirenze izari ziri mu Egiputa rero icyo gihe hari ari gupinganwa ku kuba Imana yivugira ngo ndiho abandi bakavuga ngo iyo Imana ntabwo igise gute ntabwo iriho mu gihe cya Farawo yashaka kugira ngo umwereke ko ari Imana iriho kandi igise gute ishoboye tw'abanyarwanda ari Imana turayise tuyise mu bihe bitandukanye tuyizirengera abantu ababyeyi barayise harabe hayi urubyaro harabe yagiriye neza harabe arinze impanuka dufite amateka agaragaza ko Imana tugize gute tuyise This is Afrimax TV. Turi kuganira n'uyu muvugabutumwa yitwa Kazeneza Philbert. Arimo aratubwira cyane cyane kubijyanye n'imyitwarire y'abakozi b'Imana muri iki gihe isi yugarizwe n'icyorezo cyatwaye ubuzima bwa benshi mu bihugu bitandukanye. Ingira ngo mujya mubyumva ko no mu bihugu bikomeye cyane bya bindi bikomeye byifashije byishoboye byamaze gutera imbere icyo cyorezo hari ukuntu cyabakozeho cyane na hano ku mugabane wa Afrika rero bikaba bivugwa mu bihugu bimwe na bimwe ko icyo cyorezo kigenda kigeramo akaba ari nayo mpamvu hashyizweho gahunda yo gusaba abaturage hano iwacu mu Rwanda kuguma mu ngo zabo kugira ngo iki cyorezo kidakomeza gukwirakwira tudakomeza kucyanduzanya mu buryo tutazi uyu munsi rero uyu muvugabutumwa akaba ari kudusobanuriraho nyuma yuko tubonye amatangazo agiye atandukanye abakozi b'Imana basaba za ntama bitako baragiye gukomeza gutanga amaturo ariko banyuze mu buryo bw'ikoranabuhanga harabatanze nimero za konte
mu mabanki atandukanye hari abatanze nimero za telefone kugira ngo abakristo bakomeze batange amaturo bidutera kwibaza ngo ese zantama babashumba baragiye zantama bari kuziragira gute ko noneho urwuri zari ziri kurishamo rusa nkaho rutagihari ese zigiye kubaho gute ese babashumba muri wa musaruro zantama zatanze nta kuntu bashobora kureba uko bazifashaho nicyo cyatumye twegera uyu mukozi w'Imana kuri uyu munsi ariko turi kugenda tugana ku musozo reka tugaruke mu byanditse tugana ku musozo muvuga butumwa haranditse ngo muhore mwiteguye kandi musenga kuko mutazi umunsi n'isaha umwana w'umuntu azagarukiraho niko handitse mwebwe nk'abakozi b'Imana iyo ibintu nk'ibi ngibi byabaye akenshi muravuga ngo ngibi bya bimenyetso Yesu agiye kugaruka kuba mwemera nyine bigatuma umuntu yakwibaza ngo ese ko yavuze ko nawe ubwo atazi umunsi n'igihe mwe mubivuga mubishingira kuki ese aho ntiyaba hari mwiterabwoba wenda kugira ngo zantama muragiye zirusheho kumvira cyane ibyo muzisaba icyo kintu uvuze mboni cyiza ubundi nta nubwo ari ryo jambo ryo nyine riri mwaho ngaho harimo nandi magambo avuga ko mutazi umunsi n'igihe agiye avuga mu bihe bitandukanye hanije muri vango sibyanyu kumenya iminsi n'ibintu byatatu mu ijuru wenyine gusa yanditse mu nibyakozwe n'intumwa igice cy'ambere hore ku murongo njya ngo nuwa karindwi rero hari ikintu abantu bafata ubuhanuzi bakabuhuza yenda n'igihe cyangwa se byanditswe rekaba nivanga ubuhanuzi bibiliya nabo nibyanditswe n'ubuhanuzi bwera cyangwa bwahumetswe n'Imana bakabuhuza n'igihe nge rero ntabwo uyu munsi wa none hari ibintu bibaho bigenda bisimburana n'ibindi bizaza n'ibindi bise kuko ni kwisiteye nkuko ushobora kubona umucyo ni nakubona umwijima kuko ushobora kubona abavuka niko ushobora kubona abapfa hari ibintu bizagenda bisimburana rero ntabwo bavuze ngo nk'abakozi b'Imana ngo dufate ibintu ngo bibaye tukabihuza n'imperuka buriya umubyeyi yavyaye abana abyara mwabana bashobora gukora ibyiza bakanakora nibibi cyo ni ibintu bibere ko abahera babyaye nina bari abana ntabwo rero twibuze kuvuga ngo bavuga butumwa bose icyo ngicyo cyangwa abakozi b'Imana bose hari ibintu bibiri nshaka kuza kuvuga muri uyu murimo harimo ibice bibiri unanabyitegereje ukabirebera ku mbuto wayibona harimo abantu bahamagawe n'Imana nibi byabo n'ubireba cyangwa n'ugendana nabo uzabona kwinzira abagana ariyo gukorera Imana hari nabandi baje muri ubuzima ariko wenda bitewe n'izindi zira bagiye banyuramo sitandukanye rero icyo nabwira umuntu wese akwiriye gushishoza akareba ibivugwa nibyanditse muri Bibiliya niba bihura kuko umuyobozi mukuru ni Bibiliya kurusha ibyo abantu bagenda bavuga nicyo nge navuga kuri ibyo ngibyo cyo kintu navuga kuri ibyo ngibyo abantu barebe bashishoze n'ubushize nakivuze ko abantu bakwiriye kwitegereza bakareba abahanura abavuga bakanitegereza ibyo ubuhanuzi bunatambutse iyo icyo giye mumaze kukirenga mu mureba niba bwaravuye ku mana niba turavuye ku mana niyo mpamvu rero ibyahanuwe byose muri iyi minsi mubikurikire muzareba bizarangira nyuma yabyo muzajya mubona niba ibintu byaravuye ku mana niba bitaravuye ku mana niba amatorero yacu nayo akwana n'Imana ibikorwa bagiye kuzakora muri iki gihe bisagenda bigaragariza abantu bo mu nsu y'Imana niba bari mu murongo wo kugendana n'Imana kuko ahantu hari Imana haba haba urukundo kandi urukundo rwajemo numva nta muntu waburara nta muntu wagira ikibazo nta muntu warara hanze kandi arawo mu nzu y'Imana isumba byose sibyo no mu nzu y'Imana umuntu wari wese Imana yaremye akaba gihumeka ukwiriye kumunyuraho ukamubona mu ishusho y'Imana yaba senga cyangwa atanasenga akwiriye kubaho nawe akakubonamo ko uri uwo mu nzu y'Imana yego kuri wowe ku giti cyawe imperuka ni iki umbajije ijambo rikomeye kurugero rwanje ntabwo nzabona igisobanuro nabasha kuguhereza umunsi wa none nzagitekerezaho nkore n'ubushakashatsi kuko kugira ngo ntangaze ikintu kitari cyo cyangwa ndasobanukiwe neza nareka kugitangaza kubera iki umunsi wa none imyemerere yatandukanye nujya muri Gatulika aruko bazavuga uko babyumva uzagira ahandi hantu yenda mu bayisilamu nabo bafite uko babyumva
nuramukugeze yenda mu bandi bantu batandukanye nk'abarungi nabo bafite uko babyumva usagira mu bayehova bavugi bafite uko babyumva nugira mu matorero y'umwuka afite ikintu babyumva rero ikintu gishobora kuza gutuma abantu umwe abyumva kunda byumva kunda byumva ku nta gisubizo ngo haya aho ngaho ntabwo abantu bose bumvira ibintu bumvira ibintu kimwe ntabwo ntabwo bumva ikintu ibintu kimwe yego kimwe niyo mpamvu narimbaje ngo kibafitiye umumaro kuko imyemerere ntabwo ari imwe kufata rimwe rero njyewe uramutsumbajije wambaza ku ruhande rwanjye igiti cyawe niyo mpamvu nabivuze nti ku ruhande rwawe ubibona ute imperuka kuri wowe niki wayisobanura ute njyewe imperuka rero ari nkanjye njyewe nje kugeza uyu munsi umuntu agira umunsi avukiraho akagira n'umunsi agira gute apfiraho ni ukuvuga ngo abari ubuzima umuntu aba mu isi icyo ni kimwe bibiliya ivuga ko iyo umuntu akoze imirimo myiza aba afite inzira azanyuramo niyo umuntu akoze imirimo mibi aba afite inzira azagira gute azanyuramo njyewe ubu ngubu mu isi ndi kurwana no gukora ibyiza kugira ngo ubuzima bwo mu isi niburangira ntabwo nzi umunsi nisaba uzarangiriraho nzakomeze mu nzira y'iki mu nzira nziza nge n'uwo murongo ndiho ere by'imeruka nta nge nabwo navanguye ejo cyangwa ejo bundi kuko nanone ubu turi kuvugana ashobora kuva ngaha ugasanga imeruka yange ni none undi ugasanga imeruka ye ni none abazagira ku gihe cyayo bakayibona ubwo nabi yabazaba ari iyo ngiyo kuko hari n'abapfuye batagize gute batayibonye no kuvuga ngo iyo upfuye niyo meruka bisobanure neza niko bisobanuye ijambo imaruka ntabwo ubundi hari ikibazo uri kumbaza ntari kumva ndimo nkubwira ko ubuzima bw'umuntu bugira ibice bibiri sibyo bugira igice avukiraho dore ngo yavutse yageze ku isi bukagira n'igice bamujyana kurimbi bakagira gute bakamuhamba aho niyo mperuka wimbwira ngo iyo niyo mperuka uri kumbwira ijambo imperuka ariko imperuka ririmo rifite ribundikiyemo ibintu byinshi udashobora gusobanura utarabanza gusobanukirwa ijambo bita imperuka yari kubwira ibyo ndeba cyangwa icyo birivuga ivuga ku buzima bwa muntu umuntu abaho agasaza bibi umubwiriza avuga icyo aravuga ngo abagiye cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa icyo nicyo ni kugenderaho nyuma yo gupfa rero bibiri twereka ko hari inzira ebyiri wakoreye imana ukomeza inzira nyine nk'iyabakoreye imana nabwo wakoreye satani ukomeza inzira nyine nk'iyabakoreye satani njye nicyo mbiziho ibindi by'ijambo imperuka ntabasha gusobanukirwa cyangwa numva ikinyarwanda cyabyo byo ntabwo wabindenganyiriza kuko abantu bose ntabwo bumva ikintu kimwe urakoze cyane turi kugenda tugana ku musozo muri ibi bihe bikomeye turimo gira ubutumwa ugenera abakristu cyangwa se abakurikiye Freemax TV kuko ari abakristu ari abasilamu ari abantu batandukanye ku isi haba amadini atandukanye menshi cyane abantu bari kubibona bari gukurikira muri aka kanya wenda bumva n'ururimi rw'ikinyarwanda gira ubutumwa ubagenera bujyanye cyane cyane n'ibi bihe bikomeye turimo rero ikintu ubutumwa nshaka kubagenera ndi ya jambo nasomye muri Yeremiya igice cya mbere umurongo wa kane haravuga ngo nakumenye kera ukiri urusoro mu nda ya nyoko 11 aravuga ngo Yeremiya ibonye ikimbonye inkoni y'umurinzi uko niko n'indi jambo ryanjye kugira ngo ndisose ndashaka kuvuga rero ko umushinga wo kubarengera Imana irawukomeje ndabivuga mu bice bigeze muri bibiri cyangwa bitatu igice cya mbere ubundi kugira ngo umuntu avuke abeho Imana iba yabyemeye kwabaho dushingiye kuri iri jambo nakumenye kera ukiri urusoro mu nda ya nyoko imaze kubyemera rero iba yemeye no kuzamurinda akiri ku isi kuko nubundi ya mitego wanyusemo zampfu zampanuka zabyago wagize igihe urashonza cyangwa se ugira igihe imiryango irakwanga wagize ibibazo wabonaga byari kukwicara wageze kwa muganga ukabona nturi buveyo ariko ibyo byose Imana yagiye muri wa mushinga wo kukurengera yagiye ibikora ikakurengera haraho wageze n'icyo kurya ukabona nta gihari ariko uyu munsi wa none ayo mateka wayavuyemo haraho wageze ukagenda n'amaguru amakilometero n'amakilometero ariko uyu munsi uragenda n'imodoka haraho wageze ukiga bikugoye ariko umunsi wicaye mu biro rero iyakoze biriya nuko ari umushinga wo kubarengera muri cyo gihe cyari gikomeye rero yagiye irengera impfubyi ziri ku muhanda zikazarabaye nk'abagabo ikarengera abantu bari kumuha umwana bamutaye ku muhanda nka nyina akamuta ariko akazaba umuntu buriya ntabwo ari imbaraga z'umuntu gusa kuko nka nyoko yagutaye mu musarani cyangwa aguta ku muhanda cyangwa muri ruhurura we kubwiwe imbaraga ze zibazananiwe ariko hari igihe Imana izana undi muntu akagutora akakujyana kandi ukazaba nk'umuntu ukomeye ukajya wumva amateka bakujugunye rero kubera ko wa mushinga Imana yaraguteguye kera wo kuzarengera uriya mwana ari ku muhanda ariho bamutaye cyangwa ari muri tuwarete akankoresha izo ngero zifatika zumvikana uyu mushinga Imana irawukomeje umuntu wese waremwe n'Imana
we yongere yikomeze ku mana yibwire ngo mana ibyo nanyusemo byari byinshi byari kumbitana uko wandengeye n'izi ndwara uzandengere no mu bukene n'ibindi byose izabarengera rero niba ifite umushinga wo kubarengera ntabwo igihe cy'uburwayi yabasiga ntabwo igihe cy'intambara yabasiga ntabwo igihe cy'ibibazo yabasiga niba ariyo ibari imbere kaba ari bayoboye ibyo bakora byose zakomeze barengere rero ndabwira abanyarwanda bose aho bari n'abandi bose bashobora kumvura ururimi hari n'abatari mu Rwanda bo bakomeze basenga Imana kandi bayikomezeho imbaraga zo kurengera iracyazifite. Ikindi nshaka kuvuga n'abandi bantu bumva bashaka kugira ngo bagire bumve barinzwe neza cyangwa bari ahantu bumva bafite imbaraga zizabarinda none n'ejo hazaza buriya hari ibintu bigaragara n'ibitagaragara ariko Imana ifite ubushobozi ku bintu byose bifatika mu buryo bwose hari gikoresha abantu kakurengera hari gikoresha imbaraga zayo waburwaye kagukiza anigisha gukoresha abaganga cyangwa ubundi buryo ariko umuntu wese ahari abwira Imana ngo muri ibi bihe no mu bihe biri imbere uzakomeza undenye nk'uko wandegeye mu gihe cyashize kandi numva nicyo ngicyo urakoze cyane nicyo ngicyo wowe nka evangeliste ni bihuri gukora mu kwirinda kwandura cyangwa se kwanduza nabandi iki cyorezo cyahangayikishije isi cyane muri ibi bihe. Ambone ya ahubwo urya umukristo nyamukristo akwiriye kubaha amategeko y'igihugu. Kubera ko ubuyobozi bwose bushirwaho n'Imana ku bantu basoma Bibiliya nuko kandi nabo nababwiye ko baremwe n'Imana. Buri muntu wese Imana yamushizeho imushyiraho n'icyo azakora. Uyu munsi Imana irema yaremye abantu isanga bazaba abasirikare irema abantu isanga bazaba polisi irema abantu mu ngero zitandukanye ariko bose bafite icyo bazakora kandi bose baruzusanya bivuze iki rero umuntu wese usiko ari umukristo n'utari umukristo akwiriye kubaha amategeko y'Imana akubaha n'ay'igihugu bivuze iki rero basizeho ko abantu bagomba gukaraba tubyubahirize nk'uko bikwiriye kandi kugenda cyangwa turi kuganira mu ntera ya metero kudasoka nta mpamvu zitumye usoka nta kibazo ufite rwose ibyo bintu tubyirinde kuko tunarebye n'ingero z'ibindi bihugu batabashe kubikorera igihe ibiri kuhaba uyu munsi none tubona ko abayobozi bacu Imana ibakoreramo kandi ikomeza ubahereza n'imbaraga zo gukomeza kudufasha kugira ngo n'umugambi w'Imana tuwusoremo neza mu mahoro. Urakoze cyane evangeliste kaze neza Gilbert. Namwe murakoze. Ndagira ngo nkuko watangiye usenga n'ubundi wongere usengere ubwoko bw'Imana bukurikiye iki kiganiro murakaye. Mwami Imana isuma byose ndagushimiye rero tumaze kumva ijambo ryawe Kristo ryihumure na muntu waremye mwami udafite impamvu z'ukumuremye kandi kuba bariho bahumeka ni wowe ukomeza kubarinda Kristo mu isina rya Yesu kandi ubuyobozi bwose bushirwaho nawe mwami dusenge igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda kandi dusenge biye turimo Kristo kugira ngo buri muntu wese umushoboze kugira ngo akore icyo wifuza n'icyo leta yifuza Kristo nyiringabo Imana isumba byose turindira igihugu rero kandi ngisaba umutekano n'amahoro biva ku Mana isumba byose mu izina rya Kristo amen. Turabashimiye cyane inshuti bakunzi ba Afrimax TV turimo turagana ku musozo w'ikiganiro twari dufite muri aka kanya nk'uko nabibabwiye twari kumwe n'umuvugabutumwa yitwa Kazeneza Philbert ntabwo rwa mbere mubonye kuri Afrimax TV uyu munsi twari twifuje kumusura no kuganira nawe kugira ngo agire icyo avuga ku bavugabutumwa batandukanye cyangwa se ku bitwa abakozi b'Imana batandukanye hirya no hino bagiye batambutsa amatangazo hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga nk'uko namwe mwagiye mubibona hirya no hino batanga nimero za telefone kugira ngo zantama baragiye bakomeze zikomeze zohereze amaturo zinyuze kuri izo nimero ndetse batanga na nimero de compte ku mabanki atandukanye kugira ngo bakomeze batambutse ayo maturo. Tugira amatsiko yo kuvuga ngo yo kwibaza ngo ese bo bari kumarira iki za ntama bayoboye mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi isi iri guhangana n'iki cyorezo. Ndabashimiye cyane mwese abo twatangiranye iki kiganiro ahangaha niho turi kugana ku musozo wacyo. Mbashimira cyane ukuntu mukanze aho ngaho mu ibara ritukura handitse subscribe banzu hakande this is your time. Urakoze cyane amakuru ya Afrimax TV ntabwo azongera kugucika ukundi kubera ko wamaze gukanda muri subscribe. Reka rero nsoreze ahangaha kandi nkubwira ngo Afrimax TV ibiganiro byayo bya buri munsi bya buri kanya ntibikagucike. Nitwa Innocent Valentin Muhirwa. Imana y'u Rwanda ihorana namwe.